Ndi mu cyaro ntago nigeze mpura na mama cyane uko gahinda nicaga nkagira nkavuga ati mana kubona ntaragize urukundo rwa mama suko nabihisemo wenda niba byarabaye bikarangira ariko njye simbizi icyabiteye kuko gutandukana na papa ntago nzi icyo bapfuye urumva umwana w'imyaka umunani aba ari umwana muto ntangira guca ubwenge nyuma ukugenda ukura kugenda wibaza byinshi nagiraga agahinda iyo muka data yantukaga cyangwa akanyurira ntibyambabazaga ntahandi no kugira ngo nzi Kigali niyo mpamvu yabiteye kuko atariho aha kari aho ari kibondo cyanjye tayi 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 wisinzirire tayi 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 ndagukunda tayi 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 urututunyoni n'utunyugunyugu tayi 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 nugashavure ndagukunda nugahogore ndagukunda urututunyoni n'utunyugunyugu